Bisobanura uburyo yari agamije gushaka umupira, uburyo atigeze azamura akaguru ngo wenda yakubita ahantu ashobora kuba yamuvuna cyane n'ibindi. Mbona ari ikarita y'umutuku yajurirwa bikaba byakunda cyane ko Fede, urebye n'uburyo nyine tackle yakozwe na bose bashakaga umupira, ntekereza ko ari ibintu bashobora kuba baburana bakaba babitsinda cyangwa ntibabitsinde. Nabonye ariko muri La Liga hari igihe unaburana bakaba, hari n'igihe La Liga yigeze kwiprononsa iravuga ngo ikarita y'umutuku yahawe ngo yahawe Dean Huijsen ngo ntabwo yariyo, ariko birangira igumyeho. Sinzi rero ukuntu baca imanza, ariko ikigaragara ntabwo ari akarita y'umutuku. Navuga ko umusifuzi yihuse cyane gutanga, niyo atanga umuhondo ntacyo byari bitwaye. Gusa buriya Fede Valverde amaze kubona ikarita z'umutuku kabiri konyine muri Real, zombi yakinaga na Atletico de Madrid. Uribuka imwe Ramos amubwira ngo "Kill him", akora contre attaque Morata, amubwira ati "Mwice", akamukora attaque derrière bakamuha umutuku muri Supercopa Espagne. Niyo karita y'umutuku yaheruka muri carrière ya Real, ari Fede Valverde.